Ndabasuhuje cyane, ndabasuhuje cyane kandi ndabifuza gukomeza kugubwa neza. Reka nizere ko muri amahoro mu bice bitandukanye hirya no hino aho muherereye. Hanyuma rero natwe turaje kugira ngo tubagezeho amakuru, tubabwire ibiba birimo kuvugwa mu masaha nk'aya ngaya. Twakubwiye ko rero muri rusange ibintu tugiye kugarukaho cyane cyane tuza Rwanda ku rugamba rubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kandi tukareba no mu karere muri rusange. Twabasezeranije rero tubabwiye ko tuza kureba uko byifashe cyane cyane aho tuza gutinda muri Rucuru. Urugamba rukaba rwimukiye muri Rucuru, rero urugamba rwimukiye muri Rucuru nubwo twagiye tubibabwira mu makuru yacu aheruka. Turaza kureba rero uburyo aka gahenge karimo guhonyorwa nkana rwose, hanyuma M23 agakomeza kurwana n'abo wazalendo muri biriya bice. Turaza kukubwira uko byifashe. Ikindi tuza kugarukaho rero inkuru yabaye kimomo nyine ibijyanye n'uru rubanza rw'abantu muri M23, aho rero byavuzwe yuko bagejejwe imbere y'urukiko ku munsi w'ejo. Hanyuma rero muri rusange aba M23 bakaba bari kugenda babimefi yavuga bati ntabwo rwose ntabwo ibyo byo kuvuga ngo uzadufata, ntabwo uzadufata, barabwira Kinzekedi ntabwo uzadufata kubera ko nturi perezida wacu. Ni byinshi biri kuvugwa rero mu gihe uruhande rwa leta rwo ruri kuvuga ruti ahubwo mwaratinze, iki nicyo cyari gikwiriye, na nicyo cyari gikwiriye. Abantu bose bigize ibyihebe bakwiye gushyirwa ku rutonde ndetse bagaburanishwa bakagezwa imbere y'ubutabera. Abandi bakavuga bati rero nta nduru ivugira ubusa ku musozi, ko byahenda kose uburyo urubanza rwose rwacibwamo, ariko biba bifite icyo bivuze cyane cyane ku mazina y'aba bantu. Hari igihe bashobora guhura n'ingorane cyangwa se n'ibibazo biturutse n'ubundi kuri izi manza ziba zaciwe, nubwo zaba zaciwe mu buryo leta yo yifuza. Ariko nanone leta ikaba yaratangaje ko binyuze muri ministre w'ubutabera, ikaba yaratangaje ko rwose ngo nta na rimwe izinjira mu bijyanye n'urubanza, ahubwo yuko abajije bigenga cyangwa se abacamanza bigenga, hanyuma yo igakora ibishoboka byose bijyanye no kwitegeranya amadosiye ndetse no gukurikirana abantu bashobora gukekwa, nyuma bigashyikirizwa ubushinjacyaha. Ubushinjacyaha nabwo bukabiregera urukiko. Ni byinshi birimo kugenda bivugwaho rero. Hanyuma rero twaza kubona umwanya tugasimbukira n'i Bugande tukareba ibirimo kuvugwa cyane cyane bijyanye n'imyigaragambyo. Ni byinshi, ni byinshi, ariyo mpamvu rero tukubwira ngo icya mbere ni ukugushimira ko kuba tubana kuri uyu murongo wa YouTube channel, kandi tukwizeza ko natwe turakugira ngo tujye dukora akazi kandi tugakorere ku gihe. Ni byiza rero kugira ngo tubane muri uyu mutu cyangwa tubane muri ubwo buryo, muri uwo mwuka mwiza. Ni byiza ko mwibutsa ko ari iby'ingenzi gukora subscribe, niba utari wayikora ni byiza cyane. Kandi nanone niba warakoze subscribe, duhe like kugira ngo tukomeze tubane muri ibiganiro. Ushoboye no gukora share rwose, wakora share hanyuma ibiganiro bikajya bigera kuri benshi. Reka rero tugaruke mu makuru tukubwire ko ni byinshi birimo kuvugwa, nkuko namaze kukubwira ni page y'amakuru iremereye cyane. Ni amakuru yo muri uyu mugoroba cyangwa se ngo bishobora no kuba na nijoro, ariko kandi ubwo abafite ku manywa namwe reka tubabwire ngo mukomere cyane. Ngo turavuga twebwe dushingiye aho duherereye, ubu bikaba bigeze rwose mu masaha y'akajoro. Reka tukubwire ko rero tuje tukubwira ibyiriwe, ibyiriwe ko byiriwe byifashe hariya muri Rucuru. Rero bakaba barakomeje kurwana, bakomeje kurwana hagati y'igisirikare cya M23 ndetse n'igisirikare cya FRDC ariko gihagarariwe n'abazalendo. Intambara rero zikaba zakomeje kurwanwa cyane cyane ahitwa ni mu birometero bike cyane, mu birometero nk'icumi uvuye muri Kiwanja, ivuye mu mujyi ukomeye cyane ariya muri Noro Kivuyu. Umujyi wa Kiwanja nawo akaba ariya santere ikomeye cyane. Hanyuma rero nko mu birometero icumi rwose cya cumi na akaba ariho barwaniraga mu buryo bukomeye cyane. Umutwe M23 wakomeje gutamirana iyo bukomeye n'igisirikare cya wazalendo. Bivugwa ko rero iyo mutwa wa M23 ngo wagabye ibitero nyine bashaka kwigarurira bimwe mu bice biri hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo, cyane cyane ahitwa Nkwenda. Iyi Nkwenda rero bikavugwa ko aba wazalendo nabo bashindukiye hejuru, hanyuma baravuga bati turarwana mu buryo bwose bukomereye. Bivugwa yuko rero barwanye cyane cyane ndetse intambara ikaguka hanyuma ikagenda igafata ahitwa za Kinyandonyi, hanyuma ndetse ikigirayo ikagenda ikagera mu hafi mu birometero bibiri buri Nkwenda. Nkwenda rero Nkwenda bikavugwa ko irimo abazalendo, bikavugwa ko rero hari kugeragezwa ko M23 yakwivugarurira ahantu mu hitwa Nkwenda. Hanyuma rero aba bazalendo bivugwa ko barwanye ku buryo bukomeye cyane, hanyuma bakabasha gusunika uyu mutwe. Bagira bati rero detonation d'armes rouges de légère continuer
Affaire entendre dans son village do Kinyandonyi birumvikana ko ari urusaku rw'imbunda ntoya zoroheje ndetse n'iziremereye bikaba byakomeje kumvikana cyane cyane rero ngo hano muri Kinyandonyi murabwo hari hakomaze urugamba ntabwo abaturage bahangaha bari ntabwo bari baruherutse gusa ubu rero bikavugwa ko muri rusange urugamba rwakomeje ndetse bagakomeza kurwana mu buryo bukomeye cyane induru z'urusaku rw'amasasu rukongera kumvikana hakoreshejwe imbunda ntoya ndetse n'imbunda ziremereye bunda bya rutura ngibyo rero iyi rero akaba ari muri village do Kisekuru Kisekuru rero akaba ariho baca mataniye ndetse bivugwa yuko bakomeje kurwana mu buryo bukomeye cyane bagenda bihasunika bagenda babinjira hitwa muri bukoma ku rundi ruhande rero bakaba naho bagiye barwana bashaka kwigizayo aba barwanyi ba M23 cyane cyane ko ubundi basanzwe bari muri abice bya za Kiwanja hanyuma rero bikavugwa yuko umuhanda wa Ishasha Kiwanja Ishasha kumuhanda donc ubwo ni kumuhanda ariko kandi urumuri bivugwa ko rwahise rwabuze cyangwa se hakazi amashanyarazi nayo bikaba ikibazo ariko kandi nanone uyu muhanda ukanafungwa ku buryo wakatinzwe off hanyuma muri rusange ukaba utarimo kugenda ntabwo uyu muhanda ari nyabagendwa muri rusange ngibyo rero birimo kuvugwa hariya muri rusange ubwo rero kuva ahitwa Ishasha ujya Kiwanja akaba ari ikibazo gikomeye cyane umuhanda ukaba uburutse isaha n'isaha impande zombi ushobora kuwucamo ukaba wagirirwa nabi n'uruhande rumwe cyangwa urundi ngibyo rero ibirimo kuvugwa ko imirwano mishasha nyine yongeye kubura muri bya bice bya Kinyandonyi ariko rero akaba ari imirwano ihakomereje ko bivugwa ko bundi muri Kinyandonyi imirwano yatangiye kuwa kabiri akaba ari amasoko yacu makuru akaba batubwira ko rwose kuwa kabiri basekuranye mu buryo bukomeye cyane kuwa kabiri ariko basekurana impamvu y'intambara ya Kinyandonyi titaweho cyane ngira ngo murabizi ko ahangaha kuwa kabiri ariko barwanaga cyane cyane mu bice bya Masisi muri Masisi bakaba bari barimo gukocorana hari urugamba rukomeye cyane ndetse bivugwa ko rwari rwitabajwemo intwaro remereye urugamba rwarwanwaga na FARDC abazarendo ariko kandi n'abarundi urumva ko koalisiyo muri rusange yari ihagaze irimo kurwana n'umutwe wa M23 ku buryo bukomeye niyo mpamvu rero cyane cyane kuwa kabiri urugamba rwa Kinyandonyi rutitaho ndetse abantu bataruvuzeho ariko kandi bivugwa yuko izi ntambara zatangiye kuwa kabiri nyine muri Kinyandonyi zikaba zagiye zaguka zijya mu bindi bice bihakikije nk'uko nari mbaze kubikubwira ubu ngubu mwaho za Nkwenda hose hakaba ari aho kwitondera ndetse ibibunda bya bikaba bishobora kuharasa isaha n'isaha biravuga ko rero abajene ba resista ngo baba batsinze cyangwa se bakomeje kwihagararaho ngo surplus de jeunes resista avere ici a repousse des arrières de M23 n'abandi ntiriwe mvuga hanyuma rero bakavuga bati bagerageje gusunika ndetse no kwigizayo aba barwanyi bari bagerageje kuza kurwanira muri ya bice hanyuma babigizayo ndetse iyo lokalite irabohozwa bikavuga ko rero wazarendo ngo babirukanye aba M23 muri bino bice bari bagerageje gufata byose muri rusange uvuye hariya muri Kinyandonyi ugenda bakaba bashatse gufata kugeza muri Nkwenda rero bikavugwa yuko muri rusange bazarendo ngo baba bitwaye neza ndetse babasha guhashya umutwe wa M23 batuma winjira hariya ibyo rero muri rusange ku rundi ruhande bikaba bivugwa yuko abazarendo gufata mu buryo bukwiye cyane nk'uko tuzagaruka mu kanya ngo baba bari gufashwa n'igisirikare cya FARDC ariko kinyuma ntikigaragaze cyane ntikigaragare mu mirongo y'urugamba cyangwa se cyanayigaragaramo ariko izina ry'abarwana bakagerageza kubita wazarendo bivuze yuko ubwo n'imyambarire bishoboka ko yagiye ihindagurwa kugira ngo bagaragaze yuko uko byagenda kose ari abazarendo barimo kurwana hanyuma rero ubwo twavugaga kuri uru rugamba reka dukomeze tukubwira yuko mu gihe bamwe bari kurwana ariko abayoboye cyangwa ubwo turavuga cyane cyane ku ruhande rwa M23 niko Kinshasa aho hakomeje kuvugwa urubanza rwo kuburanisha abayobozi barimo Colonel Nanganse President de la Commission Electorale Nationale Independance ni hanyuma rero bikavugwa yuko ni independent ariko kuko la commission ko ni femine hanyuma rero bikavugwa yuko uru rugamba noneho rugeze mu rwo bituma tubishyira muri diplomasi abwiye ko akenshi urugamba rurwanwa mu buryo bw'amasasu ariko na diplomasi ibi rero byo kuburanisha twavuga ko ari urugamba ruba rwimukiye mu bijyanye na diplomasi akenshi urugamba ruta
rw'amasasu gusa niyo waba ufite imbaraga, niyo waba ufite ibizigira, ariko bidafite diplomasi birapfa bigashira, uratsindwa burundu. Ntekereza ko rero impamvu impande zose zirwana ariko zikagendera no mu bushorishori cyane cyane ku bijyanye na diplomasi. Bamwe bacaha bategana imitego, abandi bategura, abandi batega imitego. Iki rero nacyo abareba ibijyanye n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri uru rugamba n'imyitwarire kuri uru rugamba bagaragaza ko kiri muri bya bindi byose bikomeza gukorwa n'ubutegetsi bigamije kujagaraza umutwe wa Muventura, ariko biri mu rwego rwa politiki. Uru rubanza narwo rurafatwa mu rwego rwa diplomasi ndetse na politiki, mu rwego rwo gucecekesha yaba abayobozi ba Muventura, ariko no kongera kuzamura amasura yabo no gushaka kuyasiga ibyondo no kuyashyigisiga ibyasha, niba bisanzwe binariho, ariko no kubyongera cyane no kubyibutsa abantu bavuga bati ngaba kugeza ubwo bashobora kuvuga bati aba barakatiwe. Byibuze niyo abantu bashobora kuba bari kuganira bavuga bati barunaga nibo bayoboye intambara, ariko icyo kintu bakaba baragishyizeho bavuga ngo barunaka abo mwumva bakatiwe n'inkiko ndetse barashakishwa. Ibyo rero bikaba bimwe bishobora kwifashishwa mu guca abantu intege cyangwa se mu kurambika hasi abantu runaka bashobora kuba bahanganye n'abandi. Ibyo rero nabyo bikaba abantu babibona mu rwego rwa politike, ni urubanza rushobora ruri politiko, ariko kandi nk'ubutegetsi nanone wavuga ngo bufitiye uburenganzira bwo kubikora, cyane cyane niba bavuga bati aba ni abaturage bacu n'abakongomani bacu. Hanyuma igihe rero bashobora kuba bavuye nko mu gisirikare cyangwa n'aba bagiye bava mu buyobozi butandukanye bagashinga umutwe witwaje intwaro, ibi ni uburenganzira bw'ubutegetsi nyine kuvuga bati ese ibi twaba dufite itegeko ribihana. Nta gihugu na kimwe kitagira itegeko rero rihana ndetse ricyaha ndetse riba vigila cyane cyane ku bijyanye no gushinga icyitwa umutwe witwara gisirikare. Ibyo byo ni ibisanzwe. Igihugu icyo ari cyo cyose ntabwo gishobora kujenjekera umuntu ushobora kuvuga ngo nashinze umutwe witwara gisirikare. Ikirokora umutwe witwara gisirikare ni uko ushobora kuba ufite ibyemerwa cyangwa se ibintu ushingira vuba ngo ngibi ingingo zifatika zituma nshinga uyu mutwe, ariko nabwo izo ngingo ntushobora kuzirata igihe cyose utari wagera ku nsinzi. Izo ngingo zifashishwa igihe icyo ari cyo cyose ziri kurwana, ariko kandi zikazagera ku ntego ari uko ya nsinzi ibonetse. Naho igihe cyose nsinzi itaraboneka, izo ngingo akenshi ntabwo zishobora kwitwaza ku bijyanye n'ubutegetsi, kuko ubutegetsi bwo buhita bwukarasa bwabo ngo nta bwisanzure na bumwe bwigeze bushyirwaho cyangwa se yaba n'amategeko mpuzamahanga bwigeze bushyirwaho ngo buvuge ngo hari igihe abantu bagera bakaba bakwigomeka ku butegetsi cyangwa bavuga ngo kubera ibi turi kurwanira tugiye kurwana. Akenshi abagiye kurwana bahita bashyirwaho bahita bashobora guhita barebwa n'aya mategeko avuga ngo abantu batinyutse kurema imitwe yitwara gisirikare, niyo iyo mitwe yaba ifite ibyumvikana ishobora kubishingiyeho, ariko bihita itwererwa ibyo ngo kurema umutwe witwara gisirikare ubwabyo icyo ni icyaha gishobora kuba kiri no mu bihugu. Ntabwo mvuze ngo byose wenda nkabije, ariko ntekereza ko ibihugu byinshi ibishoboka byose mu mitegekere ntekereza ko kuvuga ngo gushinga umutwe witwara gisirikare bishobora kuba ari ibyaha, ni ibyaha biba bihanirwa n'amategeko. Icyo gihe rero iyo wawushinze ubutegetsi bufite uburenganzira bwo kuba bavuga ngo noneho reka duhite dukurikirana bariya abantu waba uhari cyangwa waba udahari. Gusa iyo abantu batsinze cyangwa iyo mitwe igatsinda hari igihe ibyo byirengagizwa cyangwa bikavanwaho, kubera ko icyo gihe bavuze bati nyamara ibyo abantu barwaniraga bishobora kuba byari bifite ishingiro cyangwa se byari bifite ishingiro, hanyuma ariko bikanaterwa nyine no kuba bya bintu ba barwanyi bagize imbaraga zituma ijambo ryabo ryumvwa na babandi bakabaye babashinja ibyo ngibyo. Nk'uko rero ngibyo rero ibiri kuvugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hanyuma bikavugwa ko rwose ubungubu ari bikomeje muri hariya za Ndoro akaba ari gereza ya gisirikare iri hariya, akaba rero ituranye n'urukiko rwa gisirikare rwahitwa Gombe muri komine Gombe hariya ni muri Kinshasa. Ubu rero hakaba harimo kubisikana amadosiye habisikana, ariko n'abafunze hari abantu bari kureganwa n'aba bantu bo bacakiwe bafunzwe bose bakaba barimo kuregwa muri dosiye imwe, rero akaba ari ibikomeye cyane by'umwihariko kuri bari abafunzwe. Bivugwa ko bamwe bagiye bakorerwa n'icaruzo cyane cyane umugabo wari umujyanama wa Koloneli Nanga wafatiwe muri Tanzania, avuzwa ko yagiriwe nabi cyane bikomeye cyane, ndetse akaba yari yagiye anifashishwa mu kuba hari bamwe bamuha amazina bativuga ko na runaka mwafatanyaga, avuga ko na imwe na runaka mwafatanyaga iba ariko kandi ntawe n'uwo bitwiye gutungura kuko yaba n'abarwana barabizi ko uwafatwa wese isaha iyo ariyo yose yafatwa, atari uvuga ngo uburyo bwose yafatwamo
uko byagenda kose ubutegetsi ntibukwiye ni bya bindi twagarukagaho ntabwo ubutegetsi bushobora kukwihanganira igihe waketsweho cyangwa se wavuzweho gushinga umutwe witwara gisirikare uriya rero byo ku ruhande rumwe nk'umuryango n'iki byo birababaje kuba yaragaragaye yaratotejwe cyangwa se yakuriye icyarubozo ariko ibyo ni isura y'ibihugu byose ni isura y'ubutegetsi bwose nta muntu ubutegetsi bujya bufata umuntu urwanya ubutegetsi ngo bumwihanganire na gato ndetse biriya yakorewe bikorerwa n'abandi abari bo bose upfa kuba washinzwe kuba ngo urwanya ubutegetsi ngibyo rero guko rero ibirimo kuvugwa kugeza ubu bakaba bari baragejejwe imbere y'urukiko ariko kandi nanone wagejejwe imbere y'urukiko nanone akaba ari byiza cyane cyane ko yaba mu buryo bwa Comintonis International iyo utorotse urupfu ukabutishwe akenshi ari igihe ugira amahirwe ukabona ibintu birakize cyangwa ibintu bisubiye mu buryo ukatwarwa ubumuga ariko byibuze ugakomeza ukabaho hari igihe rero nibyo bidakunda ugasanga uhise wicwa cyangwa se uguye muri iryo yicarubozo naryo rikugize ingaruka rihita rigukururira urupfu ngibyo rero birimo kuvuga hariya hanyuma ku ruhande rwa Movement wa rero bakavuga bati ibyo twabyumvise nibakora ibyo bashaka ntabwo tuzacogora kandi ntabwo ibyo ngibyo biri kudukanga kubera ko bazadufata badukuye he ko batari ko tutabemera nka president ko tutamwemera nka president wacu bazadufata badukuye nibyo rero kugenda bivuga ku mpande zombi hanyuma rero ku bindi nuko twakubwira ko muri Uganda imyigaragambyo irakomeje ariko reka tugende tubikomeza mu makuru yacu mu tudeba n'ahandi uko urugamba rwagiye rugenda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hanyuma kugira ngo tuze tubihuza ndetse tubikomerezaho n'ayo aya makuru yagiye avugwa i Bugande reka mbareke tubikurikire muri iyi nkuru nayo ikurikira reka mbasuze kandi mbifuze gukomeza kugubwa neza reka nizere ko muri amahoro hirya no hino mu bice bitandukanye aho muherereye natwe rero tukaba tuje kugira ngo tubagezeho amakuru y'ibirimo kuvugwa muri aya masaha birumvikana ko hari amakuru menshi hari amakuru menshi ari kuvugwa ubujyanye n'urugamba rubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari ibijyanye na diplomasi n'ibindi nibyo byose rero tukaba tuba tubikusanije kandi tugafata uyu mwanya kugira ngo tubikugezeho reka rero nongere mbahe ikaze kandi mbifurize gukomeza kugubwa neza kandi mbibutsa ko muri inshuti zacu rwose kuba mukomeza gukurikira uyu murongo wa YouTube channel hanyuma tukawuhurira kugira ngo tugire byinshi dusangira ntabwo ndi butinde kubera ko ngiye kukugezaho update zibirimo kuvugwa ni update cyane cyane ngiye guhera ku bijyanye n'urubanza rwa Colonel Nanga ariko tukaza kugaruka no ku rugamba rukaze cyane rwakomeje kuba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko reka tuhere kuri uru rubanza reka duhere kuri uru rubanza aho nza kukubwira ko abayobozi ba M23 barimo Colonel Nanga bashyikirijwe urukiko rwari agombe ikinshasa hanyuma kugira ngo baburanishwe ku byaha birimo ibyaha byo kwigomeka ku butegetsi kurema umutwe mu buryo butemewe n'ibindi hanyuma rero muri rusange bakaba bashyikirijwe urukiko rwa gisirikare ibi byose nkaza ambiva imuzimu n'imuzingo ndetse nanakubwira na bamwe mu bo bari kureganwa na Colonel Nanga abantu bagera muri 20 na batanu ibyo byose ruturaje tubivuye muzini muzingo hanyuma rero ndaza no kukubwira ko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igisirikare cya M23 gikomeje kurebana ayingwe n'igisirikare cya FARDC ako cyane cyane n'abazalendo bakomeje kugenda bagaba ibitero bya hato na hato ndetse bigabyara intambara zikomeye cyane bakarwana mu buryo bukomeye cyane ndetse hakangirika byinshi ndetse abandi bakahasiga ubuzima ibi byose rero ndabikubwira hanyuma nanakubwire bimwe mu bice bivugwa yuko byagiye biberamo intambara za hato na hato za yaba amasisi ndetse by'umwihariko n'ahituru no muri rubero cyane cyane mu bice bya za Kirumba byose rero tukaza tubiva imuzi n'imuzingo reka rero mwibutse ko mbere yuko nanzika n'aya makuru ari ingombwa yuko ukora subscribe niba ari ubwa mbere tubanye kuri uyu murongo ariko kandi niba dusanzwe tunabana turabigushimira ariko kandi kora like kugira ngo tujye tubana twese duhuje hanyuma rero iyo like uba ukoze ni umusanzu ukomeye uba uduhaye hanyuma natwe tugakomeza kugezaho amakuru kandi mu buryo bwiza reka rero ngewe nanzike n'aya makuru muri rusange icyo nakubwira ko nuko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubu ikiri kuvugwa ari intambara ibera mu bice bya Masisi ndetse na Rubero ariko mbere yuko tuza kuri iyo intambara zikomeje kugenda zikara mu gihe cy'agahenge ariko reka tubanze turegere kuri iyi nkuru rwose iri kuvugisha amahanga iri kuvugisha n'abanyekongo muri rusange Colonel Nanga uyu akaba ari umuyobozi wa AFC ihuriro ririmo na M23 akaba ari umuyobozi mukuru nyine wa M23 birumvikana kuri ubu rero akaba yashyikirijwe urukiko
yashyikirijwe urukiko rw'ahitwa Gombe kari urukiko rwa gisirikare, akaba yashyikirijwe urukiko ro nta wenda nta ninjira neza neza kugira ngo nkubwire uburyo yashyikirijwemo urukiko. Reka mbanze nkubwire yuko ntabwo ari wenyine, ntabwo ari wenyine, kubera ko uru rukiko rwamushyikirijwe ni urukiko rwa gisirikare rw'ahitwa Gombe, akaba yarushyikirijwe ari kumwe n'abandi bantu 21, 25 birashoboka ko hari bamwe uzi, ariko biraba abandi, hakaba harimo n'amazina agaragara muri M23 ndetse n'abandi basanzwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aba rero bose bakaba barimo kuburanywa cyane gase bashinjwa ibyaha by'akagambane kujya mu mutwe cyangwa no kujya mu mutwe no kwifatanya n'umutwe urwanya igihugu cyangwa se uwitwara gisirikare utemewe. Ibyo akaba ari bimwe mu byaha barimo kugenda baregwa. Colonel Nanga rero akaba ari ku rutonde, akaba ari we uhedinze iyi liste y'abantu bashyikirijwe urukiko. Harimo Colonel Nanga witwa Yobero, hakaza witwa Colonel Nzira Makenga, Ruzandiza Emmanuel alias Sultan Makenga. Izina rye rero aya mazina nta nubwo nahinyaze gutya, ariko kandi ikindi twagarukaho tutari twarenga ahangaha, reka tubabwire ko muri rusange muri ubu buryo bwo kubashyikiriza urukiko bigaragara yuko barimo kubashyikiriza urukiko bashingiye kuri ya mapeti bari basanganywe, cyane cyane uyu Colonel Nzira Makenga cyangwa se Colonel ari uzwi ku izina rya Makenga Emmanuel, uyu nguyu asanzwe ubu ni General Major, ariko urabona ko mu kumushyikiriza urukiko bandishyizeho Colonel, ariko ibi nabyo bikaba bifite impamvu yabyo. Impamvu yabyo akaba ari uko mubizi yuko uyu ari umwe mu bagabo n'ubundi babarizwaga mu gisirikare cya FARDC, niwe babarizwa mu gisirikare cya FARDC, bivuze ko rero mu gisirikare cya FARDC bamufite nka Colonel, bamufite nka Colonel kuko yatorotse igisigaye cya FARDC n'ubundi ari Colonel, bivuze ko rero mu gihe leta yabigiye kumuburanisha n'ubundi bagendera kuri rya peti yari afite ariya mu gisirikare, ntabwo bamushyiraho General kandi batarigeze barimuha, kandi leta ariyo yakabaye irimuha kubera ko ariyo no kugeza ubu aracyari umusirikare wa Repubulika ya Kongo, igihe batari batangaza ko bakimwirukanyemo kubera impamvu izi n'izi. Icyakora birashoboka ko nyuma y'uru rubanza bashobora kuvuga bati mu bihano uhawe harimo no kukwirukana mu gisirikare, ariko kugeza ubu rero akaba yitwa Colonel Nzira Makenga Ruzandiza Emmanuel alias Sultani Makenga. Nguko rero hanyuma rero umuntu wa gatatu uri kuri uru rutonde yitwa Colonel Byamungu Bernard. Colonel Byamungu Bernard nawe tukwibutse ko kugeza ubu ari we wungirije General Makenga, kugeza ubu we akaba ari ku ipeti rya General de Brigade. Hari Major Ngoma Willy, hakaba Safari Bishore Eric, hakaba Samafu Makinu Nisese, hakaza Nanga Baseyane Peters, hakaza Nkuba Shabandu Eric alias Malembe, hakaza Nkajya Nyamacho alias Mikurombe, hakaza Monkango Nganga Brenda, hakaza Irunga Karonzo Andre, hari Chibimba Karonji Anje, hakaza Maji wari Fetu Hea Henry cyangwa Henry, hakaza Biyoyo Yahunze Josh Josue, hakaza Cherwe Munkutu Adamu, hakaza Arumba Rukamba Omokoko Jean Pierre, hakaza Chisora Yannick, hakaza Bisimwa Bertrand, haza kandi uwitwa Rubanda Nazinda Ivete, hakaza Kaji Kayembe Fani Mamba Kabamba Jean Jacques, hakaza Lubarankwari Fabrice, Lawrence Kanyuka ndetse na Delio Kimburungu Paluku Kavunga Magruare. Uyu Magruare rero murabizi ko aheruka kwiyunga n'umutwe wa Mouvement wa Magruare wa kandi banazwi ko ari umunyamakuru hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko uheruka kwiyunga na Mouvement nawe rero akaba yahise ashyirwa kuri uru rutonde rw'abakongomani bari muri Mouvement bagomba guhita bakurikiranwa n'inkiko. Bivuze iki rero muri rusange tutari twanakomeza? Ibi akenshi babi hari icyo bigomba gusigira umuntu, cyane cyane kubakomeza kubashobora kuba atasobanukirwa n'urugamba rwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyangwa hari tumwe tugenda tubisoba. Iki aya mazina wumva muri M23, aya mazina nayemerwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yuko ari abakongomani. Ibi rero muri rusange bikaba bisa naho bihita biza n'ubundi bisubiza cyane ikibazo gikunze kwibazwa, cyangwa se Kongo ivuga itabo bantu ntabwo ari abakongomani turi kurwana, ariko kandi mu bihano urutonde ruba rugaragaza ko
niyo babashinja kugira ababafasha ariko byubuze bakwiye kwemera kimwe cyo yuko abantu barwana harimo abakongomani aribo bari imbere hanyuma wenda bagashatsigara bashakisha cyangwa bavuga bati mufashwa n'aba n'aba ariko M23 babyubuze bakemera yuko ari bamwe mu bakongomani bakomoka muri kiriya gihugu barimo kurwana cyane cyane ka yamazina nkuko yavuze aya mazina yose wumvishe na yabakongomani yaba aba ba Colonel Makenga baba byababya mungu baba wiringoma bose basanzwe bari mu gisirikare cy'u Republika ya Demokarasi ya Kongo hanyuma rero hakaza n'aba bayobozi babo barimo Colonel Nanga birumvikana hakaza n'uyu mugabo witwa Bisimwa Bertrand aba bose rero kaba muri rusange ari abakongomani kandi ngo nyine kuba babashyize imbere y'urukiko rwa Gombe bakaba bemera yuko ari abakongomani nibyo rero biri kuvugwa Niki rero hari abantu nakomeje kubona bibarimo bibaza atese abo bantu babafashe turavuga ngo babashikirije urukiko hari uhita usigara kuvuga avuga ati ese babafashe muri makoma commentaire nahoze mbona abantu aribyo bibaza ariko uhita yibaza uwo icyo ntekeza ko atari impungenge cyane aba bafitiye ubwo ni wa wundi uvuga ati ubundi bazabafata ryari cyangwa aba bantu bazakubitwa na nkubaki uwo ni uhita abaza ngwese ubundi babafashe reka tukubwire ko rero aba bantu ntabwo babafashe ahubwo barimo kuburanywa bari kuburanywa nyine badahari bari kuburanywa muri procedure z'inkiko hari uburyo bashaka kuburanya kuburanisha umuntu udahari n'urukiko rwa gisirikare rwa Gombe rwo rwaragiwe izi dosiye z'aba bantu bushinja cyabo bashyikiriza dosiye zabo hanyuma rero bashaka kuburanya uhari cyangwa udahari nuba ngo kuba udahari ntago byabura ko gutuma ntago bivanaho yuko ushora kuburanishwa n'urukiko runaka icyo kwibaza rero nuko akenshi udahari usuko ashobora gutangwa amatangazo ugashakishwa cyangwa bikagenda na gute icyo kwibaza nuko ibaza niba aba bantu barabamenyesheje yuko bagomba kwita urukiko hanyuma wenda bakaza kuvuga ko babuze ibyo ariko byabari abari kwigiza nkana urumva koko byagenda kose niyo bamenyesha ntabwo batinyuka kujyayo reka twibutse ko gusa muri aba bantu bari kuburana nabonyemo izina rya wa mugabo wigeze gufatwa wari umujyanama wa Colonel Nanga wafatiwe muri Tanzania nawe ryagarutsemo nawe rero akaba yashyizwe muri uru rubanza nyuma kumara igihe kirekire afungiye ikinshasa ngibyo rero birimo kugenda bigarukwaho kuri uru rubanza rw'abantu bose rw'uru rutonde hanyuma icyo kwibaza n'uwa ngo ese ubundi ibi babivuze iki cyangwa se igihe uru rubanza rwaba rupfundikiwe birumvikana nta kindi gishobora kwitegwa muri uru rubanza uretse ko nta muntu ushobora gutsinda muri aba bantu bivuze ngo aba bantu bose bari muri M23 by'umwihariko bari kuri tere bari kurwana ntabwo ushobora gutegereza kuvuga ngo urukiko ruri Gombe ruzaza ruvuga ngo mu gushishoza kwacu dusanze Colonel Makenga tumugize umwere ntabwo ibyo wabitegereza ahubwo nuvuga ngo n'urukiko ni urubanza ruba ruri ngaho ruri formulaire n'urubanza n'ubundi byanga binoga rukorwa hari intego rufite kandi n'ubundi bizavamo ubwo uwari wese agomba kubyitegana yaba Colonel Nanga azi kizavamo nta kindi uretse guhabwa igihano kiruta ibindi muri ibyo ngibyo ushingiye ku byo azaba arimo kuregwa igikurikiraho n'iki rero nuko muri rusange izi manza ziba ari nko gusha ari icya mbere ku barizikoresha abari uburyo bwo gufata ya mazina yababa bagahita bayashyiraho ibyasha cyangwa se ku buryo n'isaha n'isaha no mu rwego mpuzamahanga igihe ibyo byaha byaba bibaye ndakuka bakavuga bati bano bantu bashakishwa n'inkiko abantu bashakishwa n'inkiko ibi rero biri muri rwego rwa diplomasi ku buryo nk'igihugu gishobora kubyitwaza kikavuga kiti aba bantu n'ubundi duhanganye baregwa ibi baregwa ibi baregwa ibi ariko kandi ntabwo twirengagiza ko kugira ngo ibyo bivaho nta kindi ahubwo biba birimo gutuma bisunikira aba bantu aba barwanyi mu kuba badashobora gutezuka cyangwa ngo bareke urugamba kubera iki igihe cyose bahagarika urugamba bavuze ngo baba bagenda bagomba guhita bajya mu munyururu bagomba guhita bajya gufungwa impamvu rero mvuga ko biba birimo kubasunikira mu kubongerera imbaraga nuko ubwo n'ubundi bavuga bati ubwo nibyo nyine ntabwo turare ku rugamba nta handi twajya aho twajya ni hari batugeneye ibyo rero bigatuma noneho ubwo bari bongeramo umuriro kuvuga ngo reka turwane bishoboka kugeza igihe aba babandi twari duhanganye cyangwa bamwe baduciriye za manza bo yo bamaze kumvishwa bamaze kurushwa imbaraga biba ngombwa ko bajya mu mishyikirano iyo bagiye mu mishyikirano ikintu cya mbere kibanza ni ugusaba abo bantu izo manza zose ko zihita ziteshwa agaciro niba ngo niba bagiye mu mishyikirano ngo turabasaba guhagarika intambara abandi nabo ubwo mu bindi bagiye gusaba birenze ku byo basabaga wenda igihe bateguye imishyikirano ubu mu kigiye kongerwa n'uvuga ngo guhagarika ko abo bantu bacu bakurikiranwa ibyo rero nabyo bihita biza ariko ibyo biza ari uko nyine rwa ruhande rwa rushinjwa cyangwa rwa ruhande rw'inyeshyamba igihe rwongeye imbaraga rukarushaho gukara kugeza ubwo leta ihanganye na rwo
igera ikavuga iti nta yandi mahitamo, reka twemere imishyikirano hanyuma twemere tuganire n'aba bantu. Ubwo rero bishatse kuvuga ko M23 ubwo ku ruhande rwayo ni bya bindi byo ngo umwana yishakira indezo, ubwo nta kindi gisubizo uretse ko ibyo ngibyo bishobora kuvanwaho no kwigaragaza no kuvuga ngo nyama doke nta wundi ushobora kuwagirira impuhwe ku bijyanye no kuvanaho ibi birego byose cyangwa se ibindi byose bifuza uretse nyine ubwo gushinyiriza abagabo bati ubwo niba FRDC n'ubutegetsi bwa Kinshasa buturushije imbaraga, ubwo ni ukurangira. Nta bindi byo kubaza, ni ugutegereza mugahunga, ubundi bagatangira kubashyiriraho impapuro zo kubata muri yombi. Cyangwa se mwaba mushinyirije, ubwo kugira ngo ibyo biveho nyine ni ukwihindezo, ni ukuvuga ngo ni ukwirwanaho nyine kugira ngo Leta igere aho ivuge bitewe n'umuriro yokejwe ndetse n'uko urugamba rumeze, igere aho ivuga iti nyamara reka natwe aha tworoshye hanyuma tuganire n'aba bantu muri bya biganiro rero abariho ibibazo bimwe na bimwe bizagenda bikemukira. Hanyuma rero tuve kuri uru rubanza rurimo kuba mu gihe kuri tereho ibindi bijyanye na diplomasi birimo kugenda bivugwa. Ibi bibaye mu gihe byari byavuzwe ko umutwe wa M23 waba uri mu biganiro n'ubutegetsi bwa Kinshasa, ibi ariko biza kwamaganirwa kure na Patrick Muyaya, umuvugizi wa guverinoma. Abantu baketse ko ubutegetsi bwa Kinshasa burimo kwigiza nkana yuko koko ibi biganiro byaba bihari, wenda bakaba badashaka kubyemera, ariko icyamugaragaje ko bishoboka ko ariko nanone icyo kwibaza ni ukwibaza ukuntu abantu ba M23 bavuye ibunagana, bavuye muri hariya mu burasirazuba bwa Kongo, bagatega bakajya i Kampala bakajya kuganira, ukibaza niba nta ordre du jour yari ihari cyangwa se nta donc nta butumire bwari buhari kuko bufatika buvuga ngo hari ibiganiro biraganirwaho na barunaka n'abarunaka. Ese abo bantu barihuruje bagiye nta gahunda ihari, kuko hagiyeyo bavuga ko hagiyeyo Kanyuka, hajyayo sinibuka, hajyayo Colonel Nzenze, sindizi undi wa gatatu bo muri M23 bajya mu biganiro, bahurirayo n'uyu mugabo witwa ashinzwe ibintu birimo na demobilisation muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, wari ufite ubutumwa bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bwo kujya i Kampala. Icyakora ministre w'ingabo ngo ubutumwa ari yamwoherejemo akaba atari ko yabukoze, ahubwo ngo ajya mu bindi atatumwe. Nyuma y'uko rero namaze kuvuga aho nari mvuye mu kanya bavuga ko wenda nyuma y'ijambo rya Patrick Muyaya abantu baketse ko Leta yaba iri kwigiza nkana idashakaga kwemera ko iri kugana na M23, nuko icyakurikiyeho kuko byagaragaje ko bishobora kuba badashaka badacira ka rutega no kuganira na M23, kuko icyo gihe na Patrick Muyaya yabivuga yaravuze ngo ntabwo twebwe dushobora kuganira n'ibyihebe, ntabwo bishoboka. Uwagiye mu bwo butumwa ngo yari afite gahunda yo kuganira n'abantu bo muri Kenya, sinzi ibindi yari yoherejwemo, ariko ngo biba ngombwa yuko ahura n'aba bantu ba M23. Icyabaye ni iki? Nuko mbere y'uko agera n'i Kinshasa, Perezida wa Repubulika Félix Tshisekedi yahise amwirukana ku mwanya w'ubuyobozi, donc kuri poste yari afite yahise amwirukana. Nyuma yo kumwirukana rero icyakurikiyeho uyu munsi kugeza ubu none ngo ni uko ari gukorwaho iperereza, ndetse byanaba ngombwa akaba ashobora gutabwa muri yombi agashyikirizwa ubutabera, akabazwa nawe akaregwa ibijyanye n'ubugambanyi, ndetse aho ngo ashobora gukurikiranwaho impamvu ashobora kuba yaragiye kwiha ubutumwa bwo kujya kuganira n'ibyihebe bya M23, kandi muri rusange ubutumwa ari yoherejwemo ngo bwagombaga kumara iminsi itatu hatari harimo iki kintu cya M23. Nabo bakaba bari kwibaza ukuntu gahunda zose zapanzwe nabo bari kuganira bahari, hanyuma akaza guhura n'abantu batatu bose, delegasiyo y'abantu batatu bagahurirayo. Ibi rero bakaba bari kuvuga ko bari gukora enquete zikomeye cyane, bakareba koko niba batari bane n'ubundi bakomeje kugenda bavugana mbere hose kugira ngo baze guhurira mu bwo butumwa bw'ibanga atigeze atumwa na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo rero birimo kugenda bigarukwaho, ngibyo ibiri kugenda bikururuka ku uyu mugabo woherejwe i Kampala, hanyuma nawe akishyiriraho agakeregeshwa ke niba ari byo cyangwa se yaba bamwigaritse bakavuga bati nyamara wenda byagiye hanze cyangwa bagaze, kuko murabizi ko na Uganda ubwayo yahise itangaza yuko ngo M23 ari ibiganiro yagiranye n'intumwa za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni ibintu byababaje Kongo rero, baravuga bati biragatsindwa, ntibikumvwe ibintu byo kumva ko twatinyuka guhangana kuganira n'ibyihebe byo muri M23. Iyo akaba ari imvugo ya Patrick Muyaya yagiye akoresha agaruka kuri ibi ngibi. Ngibyo rero muri rusange impande zombi zikaba zikomeje guheza inguni, ukibaza uko bizagenda. Ubwo rero igishoboka nuko reka twe twitegerereze turaha kugira ngo turebe, hanyuma natwe twumve kandi hanyuma natwe tubabwire amakuru. Ubwo ugitegereje rero niba izo ku riding cyangwa se no not ku riding, iyo ko guhangana niba gushora
ushobora kutatuma noneho nyuma y'akagahenge abantu bavuga batari ko ba bantu koko ni uko bikomeje kugenda. Ese ubundi nyuma y'agahenge bazaza kuryaho iki niba koko tukategurikoma abantu badashaka kuganira na gatoya? Ngibyo rero nguko uko byifashe hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hanyuma rero ku bijyanye n'urugamba n'ibyo biri kugenda biba mu duce dutandukanye, aho bari kugenda barasana cyangwa se bagongana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, barasana mu mpande zitandukanye, ndetse tukanakomoza no ku bijyanye n'imyigaragambyo yo muri Uganda twagiye tugarukaho. Ibi byose rero tukakomeza tubyumva muri iyi nkuru. Ndabasuhuje cyane kandi mbifuza gukomeza kugubwa neza, nizere ko muri amahoro mu bice bitandukanye aho muherereye. Birumvikana rero tukaba tuje kugira ngo tubagezeho amakuru, n'amakuru arimo kuvugwa muri aya masaha. Hari byinshi birimo kugenda bigarukwaho cyane cyane bitandukanye n'ibyo mushobora kuba mwumvishe mu masaha yatambutse, cyane ko nabwo twagiye tubagezaho amakuru atandukanye. Ariko ubu rero tukaba tuje kugira ngo tubabwire biba bigezweho mu masaha nk'aya, cyangwa se ibirimo kugarukwaho cyangwa biba bibaye nyuma y'igihe twababwiriye amakuru. Ni byinshi rero birimo kuvugwa, ni byinshi birimo kuvugwa yaba mu karere k'ibiyaga bigari, ariko kandi no hakurya y'umugabane wa Afurika hose hari byinshi birimo kuvugwa. Ariko cyane muranyemerera muri aya masaha twibande cyane cyane mu karere k'ibiyaga bigari, aho tuza kugaruka ku ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Turareba ibigezweho, hanyuma tuza kureba mbese n'iki kiri gukorwa mu kugerageza kureba ko iyi ntambara hari iherezo yagira. Ibyo byose turaza kubigaruka. Ariko kandi nibikunda tukiri mu karere, turaza no kunyarukira mu gihugu cya Uganda, aho kugeza ubu ngubu naho bigaragara ko urubyiruko rwahari rukaba rwarateguje yuko ku itariki 23 ni ku munsi w'ejo yuko narwo ruzigaragambya nk'uko muri Kenya birimo kugenda. Murabizi imyigaragambyo imaze iminsi muri Kenya, imyigaragambyo ikaba yarakomerezeje no muri Bangladesh, isa nayo neza neza ikaba iri kugenda izengereza abayobozi b'ibihugu. Hanyuma rero muri Uganda naho bakaba barateguje ko itariki 23 iyi myigaragambyo izaba. Perezida Museveni rero akaba yaburiye uru rubyiruko ndetse aruha gasopo cyane, ababwira yuko ibyo ngibyo rwose abasubiza amerwe mu isa. Ibyo byose tukaza kugenda rero tubigarukaho tubabwira muri rusange uko byifashe. Hanyuma rero muranyemerera tuze twanzika n'aya makuru, aho tuza gutinda cyane ku rugamba ruri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni byinshi birimo kuvugwa nk'uko twagiye tubigarukaho, ariko cyane cyane ibyo tuza kwibanda akaba ari ukuba urugamba rugenda rurushaho gukomera, ndetse mu bice bitandukanye bakagenda bongera ku Rwanda mu gihe muzi yuko hari agahenge kari kemejwe kari kasabwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma impande zombi zigasabwa ko zakubahirizwa cyane cyane akajyanye no kureba ko ha impunzi ndetse n'abaturage bagerwaho n'ubufasha bukenewe. Muranyemerera rero mu kanya gatoya cyane tuze twanzikana aya makuru, ariko kandi kambibutse ko ari byiza gukora subscribe. Turabibona ko mu bikora kandi tubibashimira. Nimwongeye mukore subscribe cyane cyane, ntabwo ari ukongera ahubwo utarayikoze cyangwa se utayikoze nakore subscribe, hanyuma tujye tubana mu biganiro ndetse n'amakuru tugutegurira. Nawe wakoze subscribe rero kora like, hanyuma uraba uduhaye umusanzu ukomeye cyane, tujye turushaho kugutegurira neza ibyo tukugezaho. Reka rero nkubwire ko tujye kwanzika n'aya makuru tujye guhera muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo nta kindi kiri kuvugwa uretse urugamba rukomeje gukomera ndetse rukomeje kuremera cyane mu bice bitandukanye. Ibi ngibi rero bikaba muri rusange muri iyi minsi ubundi y'agahenge, abantu bari baketse yuko abantu bashobora gutuza bakarekera intambara. Ariko ibi ngibi bikaba twaragiye tubigaruka tubabwira ko urugamba rwakomeje ndetse bakomeje kurwana mu buryo bukomeye cyane mu bice bitandukanye by'iki gihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo muri ubu burasirazuba bw'iki gihugu nyine. Hanyuma rero ni byagiye bibera cyane cyane mu bice bya za Kirumba. Kirumba hakaba haragiye harwanirwa mu buryo bukomeye cyane, ariko kandi no muri Masisi naho hakaba haragiye haba intambara zikomeye zagiye zishyamiranya umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi rero nk'uko twabigarutse mu makuru yacu yatambutse, bikaba byaje kwemezwa n'umu umuvugizi w'igisigaye cya M23, aho yaje gutangaza bimwe mu bice bitandukanye, nawe avuga ko byagiye bibamo intambara, ndetse igisigaye cya M23 kigahanganamo n'igisigaye cya FARDC. Akaba we yavuze yuko rero iki gisigaye cya FARDC cyo cyagiye kibagabaho ibitero biremereye, hanyuma ariko nabo bakirwanaho. Ni mu gihe kenshi igisigaye cya Wazalendo nacyo cyagiye cyumvikana kivuga ko M23 ibagabaho ibitero. Ibi ngibi bikaba byarabaye ndetse bakabashinja kuba baragabye ibitero bakigarurira tumwe mu duce nka Nyange n'ahandi akikije. Ariko kandi
mu bice bya masisi cyane cyane mu bice byerekeza za Sake cyangwa za Bweremana ngaha naho bikavuga yuko M23 ngo yaba yaragiye igaba ibitero ku birindiro bya Wazalendo. Hanyuma rero icyo tuje kukubwira nuko aba Wazalendo bivuga yuko bahagurutse niyo hanyuma bakavuga bati tugiye kurwana n'umutwe wa M23, ntabwo turi bwite ku gahenge twebwe ntabwo ibyo bitureba. Hanyuma rero bituma barwana mu mpande zitandukanye muri ibice bitandukanye nkuko nabigarutseho, barwana ku buryo bukomeye cyane ndetse babasha kushegeza uyu mutwe wa M23. Intambara no muri rusange uretse muri Bweremana, muri Bweremana ikaba yarabaye mbi cyane cyane. Reka tuvuge ko mu biri bice bya Masisi twavuga ko urugamba ruremereye cyane uyu munsi rwabereye mu bice n'ubundi byerekeza muri Mahoko. Hakurya ya Mahoko cyane cyane hari ibirindiro Mahoko akaba ari ibirindiro bya M23, ariko hakurya yaho akaba ibirindiro bya Wazalendo. Ibi rero byo byatumye habaho kurwana gukomeye cyane ndetse igisigare cya Wazalendo kivuga yuko cyarwanye mu buryo bukomeye cyane ndetse kikavuga ko cyatsinze abarwanyi ba M23 bari imahoko. Ni mugihe ariko M23 nta kirabitangazaho, ariko kandi natwe amasoko y'amakuru yacu ari hariya kugeza ubu ngubu intambara ikaba yari ikihaba, ariko muri rusange bakaba nta kintu bari bemeza cyo kuba uyu mutwe wa M23 wirukanywe muri Mahoko, cyane cyane ko urugamba rwo rukiba kandi bakomeje kurasana mu buryo bukomeye cyane. Ibi rero byo kuba Mahoko yabayigaruriwe byagiye bitangazwa na bimwe mu bitangazamakuru byegamiye kuri cyangwa se bifite aho bihuriye na Wazalendo, aho bagiye batangaza ko ubutumwa nabwo bagiye babwohererezwa na bamwe mu Wazalendo bababwira ko bigaruriye Mahoko. Nyamara urugamba rwo rukaba rugikomeye, mubwira yuko igihe icyo ari cyo cyose urugamba ruraho rucogoye twebwe amasoko y'amakuru yacu yigerera hari, hanyuma tukaza kukubwira muri rusange resilita zivuye mu rugamba rwa ruhanganishije Wazalendo ndetse n'igisika cya M23 muri bira bice byo mu nkengero ya Mahoko. Ntagaruka mbere baharwaniye rero kuwa gatanu w'iki cyumweru gishize nabwo ahantu hararwaniwe, hanyuma bikavugwa yuko igisigaye cya M23 aricyo cyari cyagerageje gutera igisigaye cya Wazalendo mu birindiro byahitwa Kahiro. Hanyuma rero ahangaha igisigaye cya Wazalendo kikaba cyarahise giterwa inkunga ikomeye cyane n'igisirikare cya FARDC ndetse n'abarundi bari mu biri bice, hanyuma ariko uru rugamba ruza kuremera cyane bituma n'abari mu birindiro bya za Sake nabo bazamuka cyane cyane bajya kurasa ahitwa kuri Ndumba. Hanyuma rero uru rugamba rw'uyu munsi bikaba bigaragara ko rwanywa ku buryo bukomeye cyane na Wazalendo ndetse na M23, aho rero bivuga yuko iyi Wazalendo nyine ngo yaba yigaruriye ibi bice bya Mahoko. Gusa igisigaye cya M23 nacyo kikavuga ko kikirwana mu buryo bukomeye cyane, uretse itangazo giheruka gutangaza mu gitondo ryo ryavugaga ko muri ibi bice bagiye baterwa na Wazalendo bakarwana mu buryo buremereye, ariko kandi ni ibice bitandukanye harimo za Matende, harimo Kasege n'ahandi hose hatandukanye. Ni ibice bitandukanye bagiye bagaragaza ko bagiye baterwa ku buryo bukomeye ndetse ariko kandi nabo bakagerageza kwirwanaho. Hanyuma rero uru rugamba rwo rukaba rukomeje, aho bivuga ko igisigaye cya Wazalendo kiri gufashwa mu buryo bukomeye cyane, ariko kandi busa nibanga n'igisigaye cya FARDC, aho iki gisigaye kidashaka kwerura ngo kigaragaze yuko cyaba kirimo kwica agahenge. Gusa Wazalendo ikavuga iti uko byagenda kose tugomba kurasa M23. Hanyuma rero M23 nayo ikaba yarahiye irirenga ivuga yuko igihe cyacyo cyose izajya igabwaho ibitero izajya ibyivuna, hanyuma cyo gutegereza no kureba niba muri kwa kwivuna kwayo. Busanzwe murabitsi ko mu gihe cy'intambara M23 ivuga ko igihe cyose gabyeho ibitero yivuna ndetse igakomeza ikomeza irwana n'abayigabyeho ibitero mpaka babasubije inyuma ndetse bakabakura naho bari bari. Aha rero bikaba ari ukutegereza no kureba SM23 n'ubundi bizakomeza muri ibi bihe by'amahoro cyangwa se by'agahenge cyangwa se izajya yirwanaho. Gusa ariko kandi nanone bibaye ibyo ngibyo bivuze ko igisiga cya Wazalendo cyakomeza kwikomanga ku gatuza, cyane cyane ko kivuga ko rwose kiri gukubitira M23 ahababaza, aho mu bice bitandukanye cyagiye kibigabaho ibitero ndetse kikabasha kuyirukana ndetse kikayikura mu birindiro yari isanganywe. Aha rero Mahoko naho ubu bikaba birimo gutangazwa ko rwose ngo M23 yaba irimo kuririra mu myotsi, cyane cyane ko igisigaye cya Wazalendo ngo cyaba cyayizengereje ndetse kikayibuza kikayibuza amahumeko kugeza ubu ngubu, ngo ikaba irimo kureba inyuma cyangwa se irimo kwerekeza isubira inyuma isubira mu bindi birindiro bitari Imahoko.
Ibi byose rero muri rusange bikaza kuza gutera ikibazo gikomeye cyane cyane ko hari amakuru yavugaga ko ari ibyaba bijyanye n'imishyikirano ngo byaba birimo noneho kugenda bikorwa ariko bisa n'ibyatangiye mu ibanga, ariko ba makuru ahari akaba avuga yuko igisirikare cya M23 ngo bishoboka ko cyaba hari uburyo kirimo kuganira n'igisirikare cya FRDC, hanyuma ibyo bishobora kuba byageza ku guhagarika intambara ndetse no kujya mu bijyanye n'imishyikirano cyangwa se aho bikekwa ko ibiganiro ngo byaba birimo kubera i Kampala. Ibi rero akaba nta rwego na rumwe muri izi ngizirwa rwabitangaza ku buryo bweruye, ariko gusa hakaba hari amakuru agenda agera ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku masoko y'amakuru atandukanye, cyane cyane nkaba nabonye bagiye bashingira ku bijyanye n'amahoro de demission yagiye asinyirwa i Kinshasa ya bamwe mu bayobozi hariya bagiye boherezwa i Kampala, bikaba byakekwa ko rero ngo baba bari mu biganiro n'umutwe wa M23. Hanyuma rero twigarukiye ku rugamba, reka tukubwire ko no mu bice bya Kirumba bivuga yuko urugamba ruhari, ariko aya makuru yo ajyanye n'urugamba ruri kubera mu bice bya Kirumba yo tukaza kuyagarukaho mu makuru yacu akurikiraho, cyane cyane ko bivugwa ko uru rugamba rwo ari urugamba rweruye kandi rukomeye. Twabibanyuriyemo mu makuru yacu aheruka, aho igisirikare special force cyangwa se abasirikare bari gutozwa mu buryo bukomeye cyane, bari gutorezwa mu bice bya Beni na za Ituri. Abangaba rero aribo bazanwe kuri uru rugamba, ndetse ku munsi wa mbere hari ku munsi w'ejo bakaba bararwanye mu buryo budasanzwe, bakaba bararwanye nk'abari Amavubi ndetse babasha kuzengereza umutwe wa M23, umutwe wa M23 muri ibi bice bya Kasege ndetse na Arimbongo. Ahangaha rwose bakaba nabo ubwabo bariyushye ibyuya, ariko bikanga bikaba iby'ubusa, bahitamo gukuramo akabo karenge barahunga. Ibi rero ni ukwibaza, ndetse tukaba turimo gukurikirana kugira ngo turebe niba uru rugamba rwakomeje rurwana cyangwa se bakurikirana uyu mutwe wa M23, ni ukureba niba uyu mutwe wa M23 uza kubivuna ndetse ukabasubiza inyuma ukaba wakongera ukajya muri aka gace ka Kasinge, cyangwa se niba biza kurangira ahubwo iki gisirikare cya FARDC abazalendo ndetse n'iyi special force yavuye muri Ituri niba ikomeza kuzengereza umutwe wa M23 ndetse igakomeza kuwirukankana, bagakomeza kubirukankana babarunda neza cyangwa se babakuyakwira muri ibi bice bya Kirumba, bivuze ko rero n'igihe cyacyo cyose baba bakubiye muri Kirumba bivuze ko byaba hari risk nyinshi cyane zo kurekura Kirumba, kubera ko isaha n'isaha umujyi cyangwa se centre ikomeye nk'iriya ubundi irindwa n'inkengero, nta wirindira mu mujyi. Bivuze ko rero icyaki cyose haba harimo kurwanwa ndetse abantu bakagenda binjira muri ibi bice bya Kirumba, haba hari amarisiki akomeye cyane yo kuba uyu mujyi nabo wakwigarurirwa. Ni mu gihe kandi mubizi ko abazalendo batari kure y'iyi Kirumba, aho ku wa kane, ku munsi wo ku wa kane w'icyumweru gishize baharwaniye, hanyuma kugira ngo banemeze ko bahari baraninjira binjira mu mujyi wa Kirumba, bagera ubwo barasa amahoteli atandukanye, bagaba ibitero ku mahoteli atandukanye, aho bari bafite amakuru yuko ngo bamwe mu bayobozi ba M23 aribo baba bacumbitse, bakaba rero baragabye ibitero kuri hoteli zitandukanye za hano muri Kirumba. Bivuze ko rero muri rusange M23 itari kure y'iyi santere ya Kirumba ndetse ifite ubushobozi isaha n'isaha. Ubwo vuze M23 turavuga Wazalendo, kuko M23 yo n'ubundi iri muri Kirumba. Wazalendo nayo rero ikaba ifite ubushobozi ku isaha n'isaha ishobora gutera umutwe wa M23 uri hano muri Kirumba, ndetse bakaba baharwanira kenshi gashoboka, Ibi rero bikaba muri rusange birimo kugenda bishyira andanje by'umwihariko abaturage bari muri ibi bice, cyane ko bazindukira ku mabombe, bazindukira ku masasu ndetse n'ibibunda biremereye. Ibi bikaba bituma ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'ibijyanye n'imibereho abantu babikora gake gashoboka, cyangwa se bakabikora ari uko imbunda bumvishe igenjeje make. Ngibyo rero biri kugenda bivugwa kuri uru rugamba rwo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma mu kanya rero turaza tukubwira uko byifashe cyane cyane mu bice bya iyi ntambara ko ihagaze cyane cyane mu bice, turaza kugaruka muri Masisi, ariko kandi ntabwo tuza kubura nanone kugaruka ku kintu cyitwa urugamba ruremereye cyane rwangaha rwa Kasege, kuko n'urwo kwitondera aho tuza rero biraba bigenda bigera no ku Kajoro. Turaza rero dukusanya amasoko y'amakuru yacu bakaba ayari ariyo yerekeza aho tuza dukusanya tubabwira noneho rezilita ni ibiki byaba byavuye muri rusange muri uru rugamba ruremereye cyane rurimo kubera muri ibice biri mu nkengero za Kirumba. Nguko ngayo rero, hanyuma rero reka nkubwire ko ntabwo nabura kukubwira ko ibintu bikaze cyane by'umwihariko muri iki gihugu cya Uganda n'urwikekwe rukomeye cyane. Kugeza ku munsi w'ejo rero cyane ngo se itariki y'ejo, abantu
bararanye impungenge ndetse ni bibazo nibisa n'ibikomeye cyane ku buryo abantu bashobora kuba kuryama biri bugorane cyane muri uyu mujyi wa Kampala aho bikekwa ko urubyiruko rushobora kuzindukira mu myigaragambyo. Icyo akora Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yabiruye urubyiruko rwo mu gihugu cye ruteganya gukora imyigaragambyo mu mujyi wa Kampala aruteguza impamba aruteguza ingamba zikakaye. Hanyuma rero akaba ari iri jambo ry'uyu musaza witwa Yoweri Kaguta Museveni, akaba ari perezida wa Uganda. Rero Museveni rero yatanze umuburo cyangwa se yawutanze ku wa gatandatu w'iki cyumweru gishize ubwo yagezaga ijambo ku baturage b'igihugu. Yagize ati abantu bamwe barimo abo ku ruhande rutavuga rumwe n'ubutegetsi bafatanije n'abanyamahanga barateganya guteza imvururu biciye mu rugomo rw'imyigaragambyo itemewe n'amategeko. Ibyo bikorwa nibikomeza izindi ngamba zishobora gufatwa. Hano rero ni muri Uganda kenshi ziko ikijyanye n'imyigaragambyo ari ukuntu Perezida Museveni ajya abareka cyangwa se imyigaragambyo yire n'ahaba, ariko akenshi iyo byarenze ikigero nanone hazamo ibikakaye cyangwa se ingamba zikakaye nk'uko yabigarutseho. Murabizi ko mu myaka yashize hari igihe higeze kuba ikijyanye n'imyigaragambyo cyane cyane abantu bari bitwikirije ibintu byo kwivumbura cyangwa se begamiye ku mabwiriza y'umwami hariya muri mu gihugu cya Uganda. Byabaye inshuro ebyiri, hari byabaye Kampala ndetse abantu bigaragambyaga bashorwamo ikiswe urusasu rwose, hanyuma barapfa, bamwe barapfa abandi bararokoka, ariko kandi birangiriraho ngaho rwose, diri irangiriraho. Ubwo rero wapfuye ntabwo yagarutse. Akenshi rero Museveni we akaba yabaye yanabaretse abigaragambya akajya mu muhanda bakamutuka akabihorera, ariko kandi iyo barenze nyine akabona ko bikaze hashyiragwamo cya gitsure gikarishye ndetse akabikora mu buryo birangira rwose abantu bakavuga bati wenda biranamukoraho, ariko ugasanga neza akamurika kazimiriye mu kabindi bikarangira burundu abantu bagakuraho. Ibi rero byaranabaye muri za Ruwenzori, murabizi nanone aho abaturage bagiraga.